Kuzinarji mana data na mwana ro mutagatifu Nyagasani mana yacu utanga ubuzima ukaba n'umugenga w'amateka tuje imbere yawe kwibuka no gusabira abavandimwe ababyeyi n'inshuti bazize genocide yakorewe abatutsi n'abana bawe waremye ubakunda kugira ngo bagire ubuzima busagambye bagukorere baguheshe ikuzo nkuko twese waturemye udukunda ngo tube umuryango ugaragaza urukundo rwawe ukaguhesha ikuzo ariko icyaha cya muntu n'amacakubiri n'urwango cyashenye urukundo wateye imitima y'abantu babavutsa ubuzima ku buryo bubabaje cyane kandi buteye agahinda ubusanzwe iyo umuntu asoza ubuzima bwe hano ku isi abakikijwe n'abe bamusigasira mu rukundo impuhwe n'ineza ariko aba bavandimwe bapfuye bakikijwe n'urwango inabi n'agashinyaguro bazira uko baremye bashatse kubambura agaciro n'icyubahiro wabahaye ubarema mu ishusho ryawe tuje kubagaragariza urukundo icyubahiro n'agaciro bikwiye umuntu tutashoboye kubaha wowe waduhishuriye ko kwemera ukwemera nubwo yaba yapfuye azabaho iteka turabasabira ngo bakire baruhukire mu mahoro turasabira abapfakazi impfubyi n'inshike basize kugira ngo uramire abihebye n'abababaye ubabe hafi ubafashe kandi natwe uduhe umutima w'urukundo tukubere amaboko ukoresha kugira ngo tubiteho mu kubahumuriza no kubakomeza turagusaba ngo ufashe abahemutse biyunge bashobore kwiyunga natwe twese twiyunge n'amateka kwiyunga n'abavandimwe no kwiyunga nawe kugira ngo twubake igihugu cy'amahoro turagushimira ko watuvanye muri uyu mwijima w'icuruburindi ry'urwango n'inabi tukaba tugenda tuva ibuzimu tujya ibuntu kandi ukomeze utumurikire tugendere mu rumuri rwawe rucyaha umwijima n'amacakubiri n'urwango turagushimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu waduhaye kandi ukomeze ubamurikire kugira ngo udufashe kugera ku bumwe n'ubwiyunge isanamitima n'irema miryango kugira ngo dushobore kubaka umuryango ushyize hamwe ibyabaye bitazongera kuba amacakubiri n'urwango genocide ntibizongere kuba ukundi kugira ngo abana bacu n'abuzukuru tuzabasigire umurage w'ubuvandimwe amahoro n'iterambere umuryango wawe w'umuryango ukubaha kandi uguhesha ikuzo abavandimwe inshuti n'ababyeyi nyagasani ubahire uko ridashira maze ubiyereka iteka baruhukire mu mahoro ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu arakoze nyir'icyubahiro Antoine Kadinali Kambanda mu isengesho nyakubahwa Perezida wa Repubulika na Madame dukurikijeho igikorwa cyo gushyira indabo ku mva rusange twunamira abazize Jenoside yakorewe Abatutsi tubahaye ikaze nyakubahwa munamire abazi Jenoside Le suivant, Votre Excellence, doyen du corps diplomatique au Rwanda, merci d'être parmi nous.
nous vous invitons à rendre hommage aux victimes du génocide. Hakurikiyeho uhagarariye umuryango ibuka. Nikaze mwunamire abazize jenoside. Hakurikiyeho uhagarariye umuryango Avega. Nikaze mubyeyi munamire abazize jenoside. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika na Madamu, murakoze kunamira abazize jenoside yakorewe Abatutsi. Mutwemerere dusabe ababyeyi bahagarariye abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi batubimburire twerekeza ku gicaniro cy'urumuri rutazima. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika na Madamu, tubahaye ikaze ngo mutwenyegereze uru rumuri rutazima nk'ikimenyetso cy'ubutwari bw'Abanyarwanda mu nzira yo kwiyubaka mu myaka 28 ishize, tuva mu mwijima wa jenoside tugana imbere heza. This is the light of remembrance, the light of life. Murakoze
nyakubahwa Perezida wa Repubulika na Madam gahunda z'igikorwa cy'uyu munsi zigiye gukomereza mu nyubako yahariwe ibikorwa byo kwibuka hano ku rwibutso rwa Jenoside rwa Kigali murakoze Mwanya nagira ngo mbasabe mpaguruke twakire nyakubahwa Perezida wa Repubulika na Madamu bageze hano